cyane kumenya gutanga imbabazi. Mu mfunguzo eshanu dukoresha zo kubohora umuntu, kuko burya sekibi ahora aboha umuntu kugira ngo ataba umuntu libre, ataba umuntu wigenga, ataba umuntu mwana w'Imana. Mu mfunguzo eshanu rero urutugiye kuvugaho ni urwa gatatu. Iyi metodoloji niyo twakunda gukoresha turi kumwe na Padre Robert, ibyo twazibukwa mu maparuwasi. Imana imuhe amahoro n'umugisha, aruhukire mu mahoro. Imfunguzo eshanu uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri rumwe, urwa gatatu, kumenya kubabarira, ndetse dukomoze no kugusaba imbabazi, kuko burya n'ibintu bijyana kubabarira. Bavandimwe, uyu munsi ndagira ngo mu kuzirikana kuri iyi ngingo nshaka kugira duhere kuri isomo rya mbere. Isomo rya mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Yonas. Abakunda gusoma muri Bibiliya twakunze kuhazirikana cyane muri iyi minsi. Uyu munsi rero aho tugeze ni ahangaha. Yonasi yari ababaye cyane kubera ko abaturage b'i Ninive bari bisubiyeho. Noneho umuntu akaba yanakwibaza ati ariko se icyo ari cyamujyanye ni uko bisubiraho, si bwo butumwa bwiza yari yavuze ko ari uko bisubiraho. Ariko aha tuzirikana uyu munsi ni ku mutwe wa kane uhereye ku murongo wa mbere kugera ku wa cumi na rimwe. Turamubona ababaye cyane, ndetse ngo n'Imana ikamubaza ati ariko se ubabajwe n'iki byo gutuma ubabara bigeza ukajya ukifuza no gupfa. Ndetse ngo Yonasi aramusubiza ati mfite impamvu yo kubabara. Ati si ibise navugaga nkamanza nigira itarishi mpungi itarishi kugira ngo ntababwiriza ubutumwa bakisubiraho, none dore koko bisubiyeho. Kristo Yesu akuzwe. Birashoboka ko nubwo Yonasi yageze aho akemera kujya i Ninive, muri we yaravuga ati ibiturage by'i Ninive ndabizi, kamfe kujyayo, kuko yagiye ku ngufu, yagiye ku ngufu z'Imana. Murabizi uko byamanje yahungira itarishi ikageraho mu nyanja, inkubi y'umuyaga ikabatera nk'iriya, akageraho ifi imumira. Ibyo byose ari ukugira ngo atajye kubabwiriza. Noneho anagezeyo ababwirije bisubiraho, barumva. Imana yacu ishimwe. Ushobora kwibaza ese Yonasi kuki aba barabigeze hariya? Abaturage b'i Ninive bari mu bantu bagiriye nabi umuryango w'Imana, bahugirira nabi. Igihe umuryango w'Imana wageraga mu gihugu cy'isezerano bagerageza kwiyensitara abacamanza iki gihe cy'ubwami, ibyo byose ababakomaga mu nkokora harimo Abanyaninive bakiyensitara bagashinga hariya agahema n'iki byose, bakaza bagaterura bakagenda, uduti bagize bakajya kuducanisha ibiryo byabo cyangwa se amatungo ya byose bakajyana, bituma mu mateka banga abantu b'i Ninive cyane pe. None umuhanuzi nyakurengana agenda aribo abwiriza kuba afite ubwoba ko bamwica n'iki byose ntabwo bafite, ahubwo kuba bahinduka nicyo kibazo afite, maze Imana ikabagirira ubuntu nabo bakitwa umuryango w'Imana. Aho niho hagoye Yonasi, ndetse biramubabaza cyane. Imana imuha ikigereranyo iramwereka iti ariko se buriya ngo aho yari aryamye Imana ihameza igiti cy'ikibonobono, ni igiti kigira amababi meza maremare ku buryo igihe yaraguye agacuho akugamamo iryo zuba. Murabizi muri Israheli ni igihugu cy'izuba, ni igihugu cy'izuba cyane, n'ubutayu ubona buri kuhazatira, nuko bafite tekinoloji ihambaye. Ariko ari twamenya hari twakwimuka, arishima cyane kuko yari abonyeho yugama ako kazuba.
ariko mu kanya gato ngo inandi n'udusimba dutoya turya imizi ya cya giti kiruma izuba rirongerera mutagangaza arushaho kubabara cyane ndetse ngo arushaho no kwifuza kwipfira kubera ko mu byamuteraga kwifuza gupfa ari kumuzi wabyo nuko abaturage b'inimivi bisubiyeho kandi ko Imana ikababarira uyu munsi rero mu kuzirikana kwacu tusirikane cyane tujye aho hayo nazi tugire kuri abo bantu yangaga cyane nyamara Imana ikamutegeka akagomba kubagirira neza Kristo Yesu akozwe aharona tujye kuzirikana dore rero aho umuntu ashobora gukura imbaraga zo kubabarira ahambere icyambere nuko kwemera ko ineza ari itsindi nabi tukabyemera atari mu mbaraga za kimuntu aho gukwera imbaraga z'Imana ndetse n'ubwenge bwacu nta kindi butwereka uretse kubona ko umuti w'inabi ni neza manager shimwe muzarebe uko umuntu akugirira nabi na ukamwishyura inabi dukomeza muri urwo ruhererekane paka imiryango urabona nk'ubaturanye ukana umusozi uyu n'uyu cyangwa se umuryango wa runaka n'uwa runaka bazi ko ari abanzi kuva kuri sogokuruza kuva kuri papa kugira no ku mwana wawe mukazamuzi ko muri abanzi kandi muturanye buryo rongo nta mahirwe abaho muri isi yacu no kugira umuturanye muvuga rumwe kandi koko nibyo none seka nkubaze uzatabaza uzahura n'ikibazo runaka kera abantu bakigira nk'umubyeyi akafatwa n'inda utekereza ko se muri icyo gihe gikomeye uzagirira muri susa ngo mumunshakire umuntu amfashe cyangwa uzatabaza ahanga kuri uwo mwegeranye uzatabariza he ubwenge bwacu burabitwereka ndetse n'Imana irabitwereka nuko tubaye tugomba kubana nyamara umutima wa sekibi gatanya uriya muntu no ndetse wabona hari n'ikizi Imana yamugiriye bikakubabaza akawawunda atari kuriya mukenya birabina bikura hehe uriya mukenya umwe mu ba filozofe yaravuze nguva rero mwabantu nkunda aba filozofe cyane kuko bakoresha ubwenge cyane kandi natwe dukoresha ubwenge twarushaho kwemera ngo nuko arabwira ati mwabantu nimutabana neza nk'abaturanyi muri kumwe muzabana neza mugeze mumva kuko buri wese bazamushyingura hariya n'undi bamushyingure hariya n'undi bamushyingure hariya icyo gihe ntuzigera uvuga ngo pungu ngo kiriya no uzaba uri hariya ku mwanya wawe nuko nyine manager shimwe dufite amahirwe yo guharanira kubana neza mu yandi magambo dufite amahirwe yo guharanira kubabarira reka kubera ko burya uruhuka ku mutima iyo ubabariye burya uziko umuntu akugirira nabi ukarara udasinziye wifuza ngo uriya muntu icyama nyamara ibyifuzo byawe ntago ari itegeko ariko uziko umuntu ukugambanira ku kazi cyangwa umushefu wawe ukwirukanira ubusa kurenganyije kandi ubona ko kurenganyije wenda guhoye ko nazaruswa utazitanze cyangwa se n'izindi mpamvu nyinshi muri misi abantu bari gupfa ibintu ubona ko mwagira ngo kose iki byera tugendereye ukarara udasinziye rero wa mugani ikiyongera kuri ibyo uwo muntu yagira amahirwe yagira icyiza kimubaho noneho n'igifu kikaba cyakurya ariko se ibyo bizakumarira iki dukoreshe bwa bwenge bwacu ibyo bizakumarira iki ikiruta n'ugushaka za mbaraga z'Imana kwiga gusabira umugisha wa wundi wakubabaje kuko aho ngaho niho uzumva wabyakiye wumva utuje n'akazike yakurenganyije n'akazike Imana yonyine niza akarengane kawe burya muri isi mujye mwiga kwishyira mu biganza by'Imana kuko muri isi muzahura n'akarengane kenshi muri simu zahura n'imibaro myinshi uretse Imana yonyine nizamenyekane hari umugaho ngo wafunzwe imyaka igera muri 65 kandi
ku mwaka wa 1965 niho ngo basubiye mu rubanza basanga yararenganye. Murumva muri iyo gereza iyo myaka mirongo yose yabayemo ari ukwiyahura no kwiyahura yaba yariyahuye, ariko uwabyakiye yikomereje ubuzima bwe. Nta wundi muri iyi si uzamenya akarengane kawe mu by'ukuri uretse Imana yawe. Ngo yobo mu gihe yaragezemo ababaye n'iki byose, inshuti ze zarambwira ati nyine nuko impamvu y'ibyo byose nuko wacumuye. Kuko ubundi mu myumvire yo hambere nuko Yesu yagiye abigorora, ariko avuga ati ku uyu muntu ahuye n'ibyago ni ukubera ingaruka z'icyaha. Ntabwo bumvaga akarengane ka muntu, ariko Yobu akomeza kuvuga ati nzakomeza kurwana kugeza ku munota wa nyuma. Igihe bose bamuryaniraga inzara ndetse n'umugore yishakiye kati nuko ubwo nyine wacumuye hari icyaha utatubwira. Burya hari igihe abantu babona uri mu kaga n'iki bagatangira kuryanira inzara ndetse n'inshuti zawe. Ndagira ngo uyu munsi rero twige kumva ko mu mpuhwe z'Imana niho twiyakira tugakira n'ibikomere. Mu mpuhwe z'Imana uwabashe kuhagera niwe wakira umuvandimwe we akabasha kumubabarira. Mu mpuhwe z'Imana niho twakira imisaraba yacu ndetse n'iy'abandi, bityo ukumva muri wowe utuje ukakira ibyiza byawe n'ibyiza by'umwanzi wawe ndetse ukawamusabira. Nibyo nababwiraga ubushize, uko umusabira ari umuturanyi ibyiza yagezeho nawe uzabonaho byanze bikunze. Twige gusabira abanzi bacu, twige kubabarira, ariko cyane cyane ikiyongeye kuri byo nk'abakristo kugira ngo Kristo bwacu bwuzure, kwiga no gusaba imbabazi, kwiga no gusaba imbabazi. Ubushize twabonaga uburyo Mungu hari kubura amahoro kubera ko tutakimenya gutanga imbabazi, kubera ko tutakimenya gusaba imbabazi. Nutinyutse akavuga wose ntibyakubaho namaze. Ibyo ubigira birebire ariko, Imana yacu ishimwe, ukumva wasabye imbabazi kubera ko mbwiye ngo yebere kubigira birebire. Aho hantu uko watangira imbabazi biragora. Wenda twafata ingero nyinshi ariko uyu mwanya ni muto. Reka mbabwire bavandimwe nk'abakristo uwo mwitozo, cyane nko mu gihe dushengerera igihe tuvuga agashapuri kacu, tubwire umubyeyi Bikira Mariya adusabire. Abantu basigaye basaba ubukungu, bagasaba iki, reka sinakubwira. Ariko dore ikintu tugomba gusaba: imbaraga zo gutanga imbabazi, imbaraga zo gusaba imbabazi. Naryo muri noveni yacu kavuga uti Imana dore igihe ngezemo, ngize amahirwe ntangira amashuri, igikurikiyeho ni umugabo. Nk'umugabo Mana yanjye, nk'umugore urakoze cyane, nk'umugore Nyagasani, nk'umugabo Nyagasani. Ariko kubera kutasabye kumenya kumubabarira, kubera kutasabye kumenya kumwakira, muzamana na kangahe se? Abantu bari gucurika icy'ingenzi. Mbere na mbere tumenye Imana, ibindi zabiduha. Nyagasani adushoboze kandi akomeza tugire neza. Imana ibahe umugisha. Yeah.